nimucyo twambare kubimenya yewe ubu nahisemo zatwazanganinde nushaka umurikire mu runana rw'imihigo turishimye turahire yuko tuzahora dukunda ibyiza ubutabera n'amahoro urukundo n'ubupfura ubukire bwangibyo nabugaya numbeho. Ubungubu rwose ndi kumwe nicaranye hano muri studio n'umutumirwa w'umunyamakuru ngira ngo tuganire nk'uko mwabitegujwe ku bibazo biriho muri iki gihe aho nyine leta y'u Rwanda ubungubu kubera ikibazo cya coronavirus nyine muzi kiri mu gihugu hari amabwiriza adasanzwe hari ibiki hari n'ingaruka zo kuba abantu nyine bari iwabo mu ngo. Ubwo rero leta y'u Rwanda nk'uko buri gihorana imibare miremire imibare iri mu rwego rwo hejuru, leta y'u Rwanda ikaba yo yarakoze imibare igasanga iki cyorezo cya coronavirus yagombye kukibyaza umusaruro ariko ishaka kwikiza abantu bayibangamiye. Mu bayibangamiye rero bikomeye muri ibi bihe yakomeje kwihangana ariko byaragaragaraga ko ariho ryari riri mu kirenge aho abanyamakuru cyane abanyamakuru bariya bashyira ibiganiro byabo cyangwa se amashusho yabo ku mbuga nkoranyambaga bagenda bakagera ku baturage bakabavuga akababaro kabo, bagenda bakagera ku banyapolitiki batavuga rumwe na leta bakababwira ibibazo ndetse bagatanga n'ibitekerezo ku miyoborere y'igihugu. Abo banyamakuru bose leta y'u Rwanda yafashe irakumbakumba ibajyana aho bibagirwa. Ngewe nk'umuntu umaze iminsi isengura ibya imyitorero ya leta y'u Rwanda cyane nyine ibijyanye n'itangazamakuru biriya bintu nari mbitegereje rwose, ahubwo nibaza bizabaho ryari. Hari benshi nabo babisesengura babizi, twese twari dutegereje kuzumva igihe leta y'u Rwanda nyine izabacakirira none urwitwazo rwabonetse, coronavirus yabonetse. Ubwo rero turabiganiraho mu kanya, byanditswe mu binyamakuru byinshi yuko nyine leta yashatse ku buryo bwo kubikiza ifite ibyo yitwaje. Tukaba twazanye nicaranye ngubu muri studio n'umunyamakuru wabanye n'abariya bose, wabonye uzi ku buryo leta y'u Rwanda ihagaze mu byerekeranye nyine no gushaka kuniga itangazamakuru. Umunyamakuru turi kumwe nawe hano, turicaranye mu kanya, ndamuha ikaze noneho adusesengurire, atwumvishe, atugaragarize ndetse anadusobanurire ibiri kuba, kuko hari benshi muri twebwe tutazi imikorere ya leta y'u Rwanda, tutazi imikorere y'itangazamakuru hariya, tudashobora kwisobanurira ibiri kuba, ariko we arabizi. Akaba rero agiye kudusobanurira ibiri kubera mu Rwanda, aho leta y'u Rwanda nyine iri gushaka kwikiza itangazamakuru yari ibereye nk'iho mu kirenge. Obedi, wiriwe neza? Muraho neza bwana Loise Simpunga. Ndabasuje n'abakurikiye radiyo Urumuri n'abanyarwanda bose muri rusange n'abazadukurikira. Nishimiye kuba mwantumiye ngo nganire n'abanyarwanda kuri uno munsi. Murakoze. Twambare kubimenya yewe ubu nahisemo zatwazanganinde nushaka umurikire mu runana rw'imihigo turishimye turahire yuko tuzahora dukunda ibyiza ubutabera n'amahoro urukundo n'ubupfura ubukire bwangibyo nabugaya numbeho. Urakoze cyane, nanjye ndagushimiye, ariko kuko ngeweho ndakuvuzi dusanzwe tunaganira, ariko bo ntabwo bakuzi bwana Obedi. Wabibwira muri make uriwe, itangazamakuru wakoze muri make rwose, ntujye muri birebire, ariko ubabwire ukuntu wakoze umwuga w'itangazamakuru kugira ngo bakwizere, bumve ko ubusesenguzi uri bakorere buzaba bufite ishingiro. Ijambo ni ryawe.
murakoze nanone abayizi. Nitwa Obedi Ndahayo, umuyobozi w'igitangazamakuru cyitwa Intambwe, umuyobozi mukuru wacyo, ariko ubu ntabwo ndi mu gihugu bitewe n'izo mpamvu zose ziri mu byo tugiye gusesengura zatumye biba ngombwa kumva mu Rwanda, bitewe n'uko nashaka kwapurika ubwo bwisanzure n'ibindi twemererwa n'amategeko, wenda ndibuze kugaruka mu kanya. Ukisanga urimo urashaka kubyapurika muri regime itabyemera, biba ngombwa ko umuntu aba mu gihugu bitewe n'uko umutekano yabonaga umeze. Nakorera ibitangazamakuru bitandukanye birimo Ingenzi, Sana Radio, Amazing Grace n'ibindi bitangazamakuru bitandukanye byo mu Rwanda. Nakoragaho ubusesenguzi hafi ya byose, hari byinshi bishoboka. Ndi n'umwe mu bagize uruhare ahubwo mu gutegura ni draft n'imbanzirizamushinga y'amahame ngengamyitwarire y'umwuga w'itangazamakuru mu Rwanda y'ubu ngubu biga. Zino bashyizeho umukono ahubwo yemezwa, noneho ayo mategeko yemezwa n'ubundi ndi mu bashyizeho umukono. Rero mu magambo make, simbizi niba ubwo abadukurikiye bashobora kuba bamenya undi mu magambo make. Ndi umunyamakuru. Ndumva ibyo bihagije kugira ngo bumve igihagararo cyawe mu itangazamakuru, kugira ngo bumve ko ibitekerezo nyine ufite aho ubikura, uri budusangize ufite aho ubikura. Ibyo rwose ndumva bihagije. Urakoze muvandimwe Obedi. Murabyumvise rero ndi kumwe na Obedi Ndahayo. Mwumvise ko yakoze umwuga w'itangazamakuru ku buryo burambye rwose mu Rwanda, kandi ku buryo bw'umwuga, ndetse ko n'icyerekezo itangazamakuru rifite yagize uruhare mu kurigiha, ariko nyine bikabaza kuba byaramuviriyemo ingorane, ubu akaba ari hanze nk'uko bisobanuriye, ntirwa nsubiramo. Mukaba mwumva rero ko azi ingorane zose ziri mu itangazamakuru. Bwana Obedi, ngira ngo wumvise ibiri gukorwa mu Rwanda, ko kuva iki cyorezo cya COVID-19 cyangwa se coronavirus cyagera mu gihugu, abakora itangazamakuru hari intwari zimwe zakomeje guhanyanyaza kubera ko zari zegereye abaturage cyane kugira ngo zigaragaze ibibazo byabo. Izo ntwari z'abanyamakuru nanone kandi turazizi, turaza kuzigarukaho mu kanya, zagiye zegera abanyapolitiki batavuga rumwe na leta kugira ngo babwire abanyarwanda batambukiriza ibitekerezo, kuko abanyapolitiki akenshi ntabwo bagira access kuri za media za leta. Bityo abo banyamakuru bigenga cyane cyane abakorera ku mbuga nkoranyambaga bakaba barahaga umwanya cyangwa se urubuga abanyapolitiki batavuga rumwe na leta kugira ngo batambutse ibitekerezo byabo. Gutambutsa ibitekerezo byabo bitavuga rumwe na leta rero biba birimo no kunenga cyangwa se kugira icyo uvuga ku mikorere imwe n'imwe. Ibyo rero bikaba ngiye ubwanya ku giti cyanjye narabonaga ko ikibazo kiri gututumba, nibaza nti biriya bintu bizaturika ryari. Ese we nawe siko wabonaga Obedi nk'umunyamakuru nyine uzi uburyo hariya mu Rwanda bigenda? Reka mbanze nihanganisha bari abavandimwe duhuje umwuga kandi n'abavandimwe kimwe n'abandi banyarwanda bose bari kuri urwo rusyo. Rero umuntu wakubujije uburenganzira bwo gutanga ibyo utekereza bamaze kukwambura ubumuntu. Uba bamaze already kwamburwa ubumuntu, wenda n'ushaka ndaza kubisobanura no mu itegeko nshinga kandi y'u Rwanda. Ibintu byinshi ndibuvuge ni ibijyanye n'amategeko yo mu Rwanda, ntabwo ndibuvuge nta y'ahandi cyangwa izindi reference. Mu mategeko n'ubundi y'u Rwanda. Uvuga ngo ndabihanganishe bari abavandimwe. Reka mvuge kuri Theoneste w'umubavu. Theoneste w'umubavu twarakoranye no kuri Sana Radio. Twakoranye kuri Sana Radio, aza kuhava ajya kuri televiziyo bitaga Good Rich TV. Wenda mbere mvuga ho gato kugira ngo ukorere imbanziriza ikiganiro niko umuntu yavuga. Najya mubwire abadukurikiye yuko ubu ngubu kuva nyine icyo cyorezo cyatangira bari kugikorera amategeko bakurikije abantu bashaka kwikiza. Abantu bashaka kwikiza rero nkuko nabivuze, mare iryo tangazamakuru naryo ririmo. Bakaba iki cyorezo bari kugikoresha kugira ngo bakibyaze umusaruro, bazimanganye itangazamakuru, aho kuva iki cyorezo cyatangira bamaze guta muri yombi abanyamakuru 6 bose. Muzi ko nibyo naringiye nibyo naringiye kuvuga bwana Royce. Utubwira wowe profili zabo n'ukuntu
wowe ubibona bwana Obedi wakomeza nagira ngo murakoze cyane Reza ndabashimiye namo mvuga Theo neza aho twakoranye wenda abantu mu minsi yavo batangiriye televiziyo yitwa Umubavu iri yakorera online ariko sibwo yaratangiye itangazamakuru impamvu ni nayo mvuzeho cyane wenda nuko hari kuko yakoze icyo gihe kuri Goodrich TV aza mu bihe bya Diane abandi nyine batangiye kumwumva atangiye gukoresha interview Ingabire n'abandi banyapolitike ariko mu gihe cya Cyumwari Diane Theoneste niwe wari ushinzwe burya ibikorwa bijyanye n'itangazamakuru muri Ramuvoma ye nyuma Theoneste aza gucishamo turamuburaho mu gihe twakurikiranaga urubanza rwa Diane Theoneste yakunze kutaboneka nyuma aza kugaruka tuhurira nawe mu rubanza Mirambo na Theoneste ameze nk'uwahindutse rwose yarumye afite nk'ahantu bamukuye bashoboke kuba bamumereye nabi ariko icyo gihe ntabitubwiye nabimubashije mu bandi banyamakuru twari tumubandi banyamakuru ndamubwira ahantu vemenya ari habi wangu nje yabitubwira ariko nyuma nza kubona yaratangiye gukomeza gukora so nuko ngo ni umuhungu muri we n'ubundi ufite nawe muri we ubona ufite umuhamagaro wo kuba ashaka kuba yakora akurikije umwuga ashaka kwisanzura ngo atange ibitekerezo nk'uko amategeko aba bitwemerera ndagaruka rero mu guta muri yombi mu mugani ko banakoresheje iyo mvugo ko abantu batawe muri yombi ndimo ndibaza abantu bundi aba banyamakuru bari gutabwa muri yombi yitwajwe icyorezo cya coronavirus bari gutabwa muri yombi na zira drone za polisi wenda ku buryo zo zitari kubakoraho polisi kingiye ku buryo yo ubwayo itashobora kwandura coronavirus niba polisi irimo irakora ikagenda igahura n'abantu ikagira n'abifata iri kubafata yabanje gukingirwa iki ahubwo abapolisi bo ntibashobora no kwanduza abantu coronavirus uretse mbere yuko tuza kujya ku by'abanyamakuru tuze kwinjiramo mu kanya keretse niba barimo abantu bari kugenda batabwa muri yombi barimo bagenda batabwa muri yombi polisi ari za drone nabonye irimo irakoresha amatangazo irimo irabafatisha so ni ukuvuga ngo barashaka itangazamakuru iceceka noneho polisi inyuzemo drone itanga amatangazo y'ibyo yateganyije kubwira abanyarwanda umuntu utagaruka mu rwego rw'amategeko ibi bintu biraviyora icyambere itegeko nshinga ry'u Rwanda itegeko niryo rikuriye andi mategeko yose ni gukora amahugurwa y'amategeko batubwira ko ari ryo mubyeyi w'amategeko mwumva ko na perezida wa repubulika umuyobozi agiye gukuraho cyangwa ashyizeho n'ejo bundi yirukana mu mirimo nduhungire ashingira ku ngingo zo mu itegeko nshinga iri tegeko nshinga ry'u Rwanda rero ntabwo bisa nkaho mu Rwanda wagira ngo ryagenewe kujya rikoreshwa bagiye gusoma imyanzuro ya minisitiri w'intebe cyangwa ya perezida wa repubulika gushyira mu myanya cyangwa yo gukuramo ariko izindi ngingo z'abandi banyarwanda uburenganzira ntizijya zikurikizwa na rimwe ni ikindi kibazo umuntu akwiye kwibaza n'ingingo ya 38 sobanura ubwisanzure mu guhabwa amakuru simbizi umuntu ajya acishamo wenda umuntu ayisobanure kuko ntabwo ari ndende areze wenda umuntu ayisobanura gatongiye ndavuga wa gace gato cyane itegeko nshinga ryemerera n'ingingo ya 38 ryemerera umuntu wese nta nubwo bavuga umunyamakuru kugaragaza ibitekerezo bye no guhabwa amakuru umuntu ashobora kugaragaza ibitekerezo bye mu nyandiko mu bihangano indirimbo n'ibindi noneho bagenda basobanura naho umuntu ubwo bwisanzure n'ubundi mu kugaragaza ibitekerezo ko budakwiye kubangamira noneho rubanda inyungu za rubanda ndanagaruka none gatoya munyanganire ku itegeko nomero 4 ryo ku itariki 8 z'ukwa kabiri 2013 ryerekeye kubona amakuru yes reka ndebeye turebe ingingo yabyo ya 3 mu mbare gato ndavugamo iduka duto cyane kugira ngo tuze kureba abantu yaba gufatwa ubundi ibyo barimo barakora nibura amategeko arabibemerera bafata se barabyemerera uraza kwihangana ko ndimo ndatinda cyane ku mategeko abayejeje ko nta kibazo nicyo radio Urumuri yakwiyambarije no kugira ngo udusobanurire ujye muri za detaye kugira ngo n'abatwumva bumve ko hari ahantu bivuye atari ibitekerezo bikuvuye mu mutwe bikuvuye mu mutima se amarangamutima yukoresheje nk'itegeko nk'uko rero
birumvikana bifasha buri wese kumva guha agaciro no kumva uburemere bw'igitekerezo watanze bwana Obed. Niba wari bubonye birahari ni ingingo ya 3 y'iri tegeko nari risobanura ryerekeye kubona amakuru. Aravuga ngo kubona amakuru, buri muntu afite uburenganzira bwo kubona amakuru afitwe n'urwego rwa leta na zimwe mu nzego z'abikorera. Uburenganzira bwo kubona amakuru harimo ibi bikurikira: gusuzuma ibikorwa, inyandiko cyangwa amakuru abitse, kwandika, gufata inyandiko zuzuye ibice byazo cyangwa kopi zemewe n'ubuyobozi bw'urwo rwego cyangwa amakuru abitse. Harimo ibika byinshi, nari ndimo ndabanza kugenda nsobanura ndavuga amategeko ku mategeko ari mu Rwanda. Noneho turaza kujya mu ngingo nanone zigendanye n'amahame ngengamyitwarire noneho y'umwuga w'itangazamakuru. Mwihangane mbanze mvuge gato cyane kuri izi ngingo, ntabwo ndi butinde rwose. Hari nk'ingingo, reka mbere ku ngingo ya 3. Ingingo ya 3 mu mahame ngengamyitwarire y'umwuga w'itangazamakuru isobanura inshingano z'umunyamakuru kuri rubanda. Reka nivugeho gato cyane, ntabwo nawe nyitindaho. Maze kwihangana. Inshingano kuri rubanda. Umunyamakuru agomba kuzirikana inshingano ye kuri rubanda. Kubera iyo mpamvu agomba gutangaza cyangwa kwandika amakuru aho uko yamenye aho yaturutse ko ari ukuri kandi yuzuye. Igihe harimo ugushidikanya na guke, agomba kureka kuyatangaza cyangwa akigengesera akurikije uburyo buteganywa n'umwuga w'itangazamakuru. Iyi ni ingingo iri mu mahame ngengamyitwarire y'umwuga w'itangazamakuru. Ndagira ngo muze kumva abanyamakuru kuba muri ibi bihe bya coronavirus cyangwa uko umuntu wese yabyita, kuba batagomba kurindira ko baza amatangazo bari buhabwe na polisi y'u Rwanda cyangwa minisiteri y'ubuzima cyangwa n'izindi nzego yo kubaha amatangazo ngo namwe mutangaze. Si ibintu by'umwuga, keretse wenda ku bitangazamakuru bya leta. Nuko ngo n'ibingingo isobanura ko umunyamakuru agomba gutanga, nuko ngo agomba kugira uruhare mu gutara amakuru. Ayo makuru akabanza akamenyekana ashobora ko ari ukuri. Niba barimo baravuga ko hari abo batanze ibiryo, kuko izo kese zirari, barimo abantu barifotoza bakavuga ko batanze ibiryo abaturage bameze neza, nyamara n'ubu mu kanya nahoze nsoma ari uwo basanze yarishwe n'inzara, abantu bagira ngo yapfuye mu gace kandi k'umujyi wa Kigali. Nuko ngo ibyo ngibyo, izo nshingano zose ni ibyo itangazamakuru ryakagombye, niryo rifite izo nshingano byo kuba ribigaragaza cyane. Kuvuga ko umunyamakuru agomba kuba kwegera abaturage, ntabwo avuga ko agomba kwegera abategetsi. Yes, kuko ari hagati yo kunereka abategetsi ati ariko hano nubwo bimeze gutya na gutya, dore nyamara ukuri nuko ukuri we yataye yakurikiranye, afitiye amakuru, afitiye gihamya. Niyo mpamvu tunizera amakuru y'umunyamakuru. Kuri social media hanyura amakuru menshi, zimwe abenshi bazibamo abanyarwanda benshi, ariko ngiyo mbonye wowe ushyize ikintu kuri social media ku magroup ya WhatsApp, nshobora kugifungura cyangwa amatabaro cyangwa undi munyamakuru ko mbavuga ni iki gishyizweho n'umunyamakuru, reka ndebe buriya gishobora kuba ari ukuri. Kumva nzi umunyamakuru ntiyapfa gufata ibintu byose bibonetse ngo arunde ko ajya kubipublishinga. Ni ukuvuga ngo rero turebe n'ingingo noneho muze, ntabwo izi ngingo zitinda mundi kuzirangiza pe. Ingingo ya 19 nayo yo mu mahame ngengamyitwarire y'umwuga w'itangazamakuru iravuga gushyira hamwe kw'abahuje umwuga. Biri no muri ibi byatumye wumva biba byatumye wenda mu kinyarwanda kimwe kibi bavuga ngo umuntu acika ururondogoro. Ntabwo ubundi nkunze kuvuga, ariko bigera igihe nkumva iyo hageze aho umunyamakuru ahohoterwa nkunda kuvuga, kuko biri no mu byo byatumye mva mu gihugu. Mu byo nagenzera birimo ahantu bagezeho umunyamakuru ahohoterwa, mba numva birandya mu mutwe, nkumva sindi kumva impamvu yabyo. Ingingo ya 19 mu mahame ngengamyitwarire y'umwuga w'itangazamakuru yavuga ngo abanyamakuru bemewe n'amategeko biyemeje gushyira hamwe mu guharanira no kurengera inyungu z'umwuga wabo muri rusange n'inyungu za mugenzi wabo, by'umwihariko igihe akurikiranywe n'inzego z'ubutabera cyangwa iz'ubuyobozi biturutse ku nyandiko ze cyangwa amagambo ye yatangajwe mu itangazamakuru, mu gihe iyo nyandiko cyangwa amagambo ye bitavuguruzanya n'iyi ndangamyitwarire.
ndagaruka nanone ku ngingo ya 21 ivuga guhabwa amakuru nta kiguzi. Ubwo biraza kugaruka kuri bya bindi bavuga gura mugabo ko noneho ahubwo ari urimo atanga ikiguzi ngo ahabwe amakuru kuko bana bigize mbere ndaje tuze kubigarukaho mu kanya. Ingingo ya 22 bavuga ngo yatubanzemo nk'uko biteganywa 21 nk'uko biteganywa n'itegeko rigenga uburyo bwo guhabwa amakuru. Umunyamakuru uri mu kazi agomba guhabwa amakuru yose kandi afite uburenganzira bwo kugenzura mu bwisanzure ibikorwa byose bigenga ubuzima rusange. Iyi ngingo ndagira ngo muyumve neza Bwana Aloyize kuko irashimangira zimwe twahereyeho. Kanongere yisubire nk'uko biteganywa n'itegeko rigenga uburyo bwo guhabwa amakuru. Umunyamakuru uri mu kazi agomba guhabwa amakuru yose kandi afite uburenganzira bwo kugenzura mu bwisanzure. Kugenzura mu bwisanzure no muri ibi bihe bya coronavirus nta bisobanuye ingingo irasa nk'itumenyesha ko umunyamakuru kubera ko ari coronavirus noneho polisi ari igiye kugenzura ubuzima bw'abaturage cyangwa minisante kagivuga ibyo ishatse itangazamakuru rigiye kuba ari bose rigafunga umuntu bidafite kubera ko haje icyorezo bo bagiye kuba none se abapolisi bari gufata abantu bo bari kuba batari kugenda. Ndagira ngo nkunganire akantu gato rwose mu nteruro imwe. Ubundi itangazamakuru y'ibintu byakomeye niho rikora cyane niho rigomba kujya hose. Reka mpe abadwumva urugero. Mu mwuga wacu ubundi tubona amasomo yo gukora mu bihe nka biriya. Niyo mpamvu umusaruro hari nk'abanyamakuru bafite za specialite zo gukora mu ntambara, abanyamakuru b'intambara, hakaba abanyamakuru bakora mu bintu by'inkiko by'imanza, hakaba abanyamakuru bakora mu bintu by'ibyorezo nka kiriya mu Rwanda kiriho. Umunyamakuru akabyiga akabibonera impamyabumenyi y'umwihariko. Bivuga ngo iyo ikintu nka kiriya kiriho ahubwo niho umunyamakuru yagombye gukora kandi akagerageza cyo batsimbararaho cyane ni umutekano we. Mu gihe umutekano we utashyizwe mu kaga, hariya niho umunyamakuru aba agomba kugenda agashaka amakuru y'imvaho rwose. Akunagira ngo ngashimangire bakumve neza baduteze amatwi. Murakoze cyane Bwana Aloyize. Ndagaruka ku yindi ngingo ya 22 zingingo ngiye kuzisoza ni nke cyane mu mbari ndimo ndazisoza. Kwanga amabwiriza anyuranye n'umurongo w'ikinyamakuru nuko iyo ngingo ya 22 ivuga. Umunyamakuru afite uburenganzira bwo kwanga amabwiriza ariyo yose anyuranye n'umurongo igitangazamakuru akorera kigenderaho. Hanyuma ndagaro ingingo ya 24 ivuga kurengera umunyamakuru hashingiye ku mwuga we wihariye. Umunyamakuru aho ari hose mu gihugu agomba kugira uburenganzira busesuye. Ijambo gusesura bivuze kumfasha kukunduta imyaka no kuri sobanura ndaryumvikane neza. Ku mutekano we w'ibikoresho bye. Ibintu twagiye tubipfa kenshi na polisi irimo itwambura ibikoresho yambura abanyamakuru ibikoresho. Nagiye nakunda kubyihangana kandi n'ingeso bacyagiye ibikoresho bye. Ngira ngo amashusho yawe uhanganye muri biriya by'urubanza rwo kwa Rwigara, amashusho yawe uhanganye n'abapolisi. Ngira ngo yari itarabahari yari itaraza yari polisi icyo gihe. Ingeso rwose yo kuza kumva ko ni ibintu bitesha agaciro umunyamakuru kuko kumva niba tudashobora kwegera imbunda zabo na uniform ikaba utagomba kubikora kuko cyumva ko igikoresho cy'umunyamakuru kuko wari umupolisi kumva ko ibintu byose umutekano ari uri imbere bundi buzima bw'igihugu bugomba kugenzurwa. Ni ikibazo cyo gikomeye vre. Nuvuga ngo umunyamakuru rero ku bikoresho bye kurengerwa n'amategeko no kwiyubahirizwa ry'agaciro ke nta mananiza nta n'ibibanje gusabwa. Indi ngingo umaze kuyisoma no barimo baratwumva bazatwumva iyi libre yakagombye kubanza igahita ibanze karekura bari abanyamakuru. Ku mpamvu ngiye gusobanura kandi zisobanutse neza hashyizweho urwego rwitwa Rwanda Media Commission. Mu rwego rwashyizweho na leta ni itegeko rwemewe na leta rufite manda yo kugenzura ibikorwa byose bijyanye n'itangazamakuru. Ni naho aho umunyamakuru amakosa yose yaba yakoze ari mu kazi ke k'itangazamakuru. Urwo rwego narurezwemo inshuro nyinshi cyane, inkuru nyinshi nagendaga nandika narezwemo inshuro nyinshi cyane. Hari n'ibihano bigenwa n'amategeko cyangwa se n'amahame ngengamyitwarire y'umwuga, kandi abantu baba bamaze kubimenyera akabazi k'umunyamakuru
niba wamwanditse cyangwa wamutangaje inkuru yanenzwe ari uko itegeko risobanura igomba gukurikizwa, igomba guhanwamo umuntu agomba kurega, nuko komite ibyitwaramo. Reka nsome indi ngingo ya nyuma kuri iki natekereje noneho twinjira imbere mu kiganiro Loezi. Ni ingingo ya 28 nayo ni mu mahame ngengamyitwarire y'umwuga w'itangazamakuru akurikizwa mu Rwanda. Ubwo nagira ngo nsobanure noneho umunyamakuru igihe hari ibyo atubahirije muri aya mahame mu kazi ke mu Rwanda bigenda gute. Nibyo nari maze gusa nk'uvugaho. Kunyuranya n'indangamyitwarire bigenzurwa kandi bigasesengurwa na komite ngengamyitwarire ya Rwanda Media Commission. Bitorwa hashingiwe ubushobozi bw'abayigize n'ubunyangamugayo bwabo mu gukemura ibibazo bivuka mu kutubahiriza indangamyitwarire. Nyuma hazamo n'ibihano, reka nayo kubijyamo imbere. So nukuvuga ngo dukurikije kuri no ngingo mu mahame ngengamyitwarire y'umwuga w'itangazamakuru nsoreje 28, aba banyamakuru bose amakesi yose uko wari bavuze batandatu cyabarenga, yabo bavuga ngo basanze ngo bari kumwe n'abatangaga ibiryo, yaba ntabwo polisi cyangwa RIB cyangwa izi nzego zindi zose za leta arizo zigena igihe umunyamakuru yagombye kuba ari mu kazi ke cyangwa atakarimo. Nta gihe na kimwe kibaho umunyamakuru ataba ari mu kazi, kuko ahantu hose haba amakuru. No mu rusengero Loezi uri umukristo, no mu rusengero burya haba amakuru. Yes, no mu rusengero ushobora kuba wari wigendeye ugiye gusenga unambaye ikote, ariko abantu bakaza bakakuhongorera bati burya amaturo twatuye twayatangiye kubaka urusengero, ati bakakubwira bati pasiteri yaguze imodoka, uzi ngo sa makuru bubonye wayajugunya se ngo yanaye naje gusenga. Nukuvuga ngo ntabwo muri manda y'igipolisi cy'u Rwanda uretse ko ubona ariko ibigenza ari bo bakwiye gutekerereza cyangwa se na leta y'u Rwanda gutekereza cya kugera ibyo atekereza ko atari amakuru ku munyamakuru ari ibyari byo nkuru igihe cyo gukorera amakuru. Noneho hari ingingo ntavuze igena uburyo bwo kubona amakuru muri ibi bitabo byose navuga by'amategeko. Uretse bavuga ko umunyamakuru yirinda gukoresha inzira zififitse, harimo izo ngizo. Reka iyo ngingo ndimo ndayivugana nayishaka inyisome ne kuvuga ibintu byanjye nk'uko twagiye tubivuga, abantu batajya batekereza ko ari ibitekerezo byanjye. Ni ukuvuga ngo gukoresha inzira zififitse n'ibyemewe, ariko nanone hakaba igihe bishobora kuba ngombwa. Birimo n'ibyo ndimo ndagaruka ku byo bavuga, barimo baravuga barituriya muhungu umutekamutwe, ndagira ngo ibyo byabyo babanje kumwitira tubanze twumve ko ari ibintu bidafite agaciro na gato. So nukuvuga ngo inzira izo bise zififitse izo ngizo barimo baravuga ko yenda yaba yarahaye abantu amafaranga kugira ngo babashe gutanga amakuru. Ari situation nk'uko babivugaga mu gihe cy'intambara, hari igihe umunyamakuru bizaba ngombwa ko bayambaye nk'abasirikare, cyangwa se azakoresha inzira izindi izo arizo zose kugira ngo agere ku makuru y'intambara ahantu bigoye kubona amakuru. Ariko gihe amafaranga umunyamakuru cyane yemerewe kuyatanga no gutanga amafaranga kugira ngo reka tuvuge ku moko y'itangazamakuru. Yego, itangazamakuru rimwe udashobora gukora utagiye gushaka amakuru aho ari. Gushaka amakuru aho ari rero hari igihe biba bishobora kukunyuza mu nzira uba ugomba gukoresha izo nzira zose. Tuvuge nko mu gihugu uri gukora enquête, itangazamakuru bita d'investigation, investigation yo gukora enquête, ugomba kujya kureba mu bantu wenda tuvuge bacuruza urumogi. Yego, ubwo wibwira ko uzajya bakaguha amakuru ku buryo busanzwe mu nzira ngo uvuge ngo ugende babwire ngende umunyamakuru mumbwire abacuruza urumogi n'inzira babucuruzamo? Oya, ntabwo bishoboka. Bisaba ubwo bw'iryo tangazamakuru bisaba ko ukoresha ubushobozi bwose bushobora kugeza ku makuru y'aho ngaho. Niba ari umudile ari naho bizagusaba wowe kuri bujye kugura urumogi, bakagusanga wicaranye n'abari kunywa urumogi. Igihe polisi gusanze uri wicaranye n'abari abanywa urumogi ukabereka ibyangombwa byawe ko wari uri mu kazi,
bakagombye kubaha akazi kawe nk'uko n'abantu bashinzwe iperereza babo bijya kuba ngombwa ko ashobora kugenda akaba n'ikirara kandi ari mu kazi ka leta. Bakagombye kumva ko urwego rw'itangazamakuru ubwo burenganzira nk'uko nahereye ku itegeko nshinga ry'u Rwanda n'andi mategeko yose umunyamakuru afite inzira ze zimwemerera kuba yataramo amakuru mu buryo bwe atari uburyo yatekererejwe cyangwa yagenewe na leta. Igihe rero leta irimo ishaka kuguma kubizamo Aloyizi ndakunda kubigereranya no mu gihe cya Farawo. Igihe cya Farawo igihe yari afite Abisirayeli Mose Imana bamutumyeho n'abaye ibyago byateye kwa Farawo kuba yinangiye kurekura Abisirayeli. Biza kugera mu rwego ibyo byago biba byinshi igitutu kiba cyinshi kuri Farawo noneho amagara Mose ngo bakore negociation. Bagire kumvikana Farawo aramubwira ati okay Abisirayeli ndakurekura ujyane n'abantu bawe ariko nijyongeyo kure mu butayu mujyare hafi aho umuntu aba bareba mutambira iyo Mana yanyu. Mose abwira Farawo ati no gahunda yacu twebwe nuko tugomba kujya gutambira Imana yacu kandi mu butayu. Farawo ati okay nabwo arongera avuga ati nta kibazo noneho ni mugende reka mbarekure mugende mujye kwisanzura mugende ariko mugende mwebwe abagabo gusa musiga abagore n'abana yanyu n'imitungo yanyu. Bisobanuye ngo gusiga abagore n'abana n'imitungo n'ubundi muri Egiputa n'ubundi umugabo wagiye asize umugore n'abana ahandi ubutunzi bwe buri niho n'umutima wari uri no yagombaga kuba gikontorera. Munsi ibyo nabyo arabyanga aravuga ati hoya gahunda nuko twese tugomba kugenda n'abagore n'abana n'amatungo n'iki. Leta y'u Rwanda nayo rero igitutu wenda kigiye kuba cyinshi bitewe nuko hari abanyamakuru ibyo ndi kuvuga abanyamakuru bakoze mu Museso n'abandi ba Semana na ba Didas n'abandi wenda bafite ubuhamya ubwo bakubitwaga imitarimba twakunda kwisina mu Museso n'ikindi gihe. Ubu hari ibyo leta y'u Rwanda yari isa nkaho yari imaze gukemura. Hari rwose kuvuga ngo executive aramagana umunyamakuru amukubite cyangwa agira utari ibintu bimaze kugabanyuka. Byo umuntu yavuga ngo ni ibintu byari bimaze kuba hari intambwe yenda gushima. Baravuga bati okay twabarekuye mu mategeko yashyirwaho Rwanda Media Commission ishyirwaho ariko bayishyiraho nanone barangije bagashiramo abantu nanone bahagarariye leta bagomba kuba bayigenzura. Urwego rukaba ruhara abanyamakuru bakagira ngo barekuye ngo bigenzure ko bikaba n'ibyo kwa Farawo yo kuvuga bati ubwo twabarekuye ariko muwe muri hano hafi. Rero ntabwo nk'abanyamakuru mu Rwanda twigeze tuba nka Mose nibambwiye nuze ya mbere tuyange Farawo azanindi. Twaravuye ati nibura turabohotse reka iyi ngiyi turabohotse nibura ko ntiturebe ngo kuba baturekeye hafi yo muri Egiputa n'ubundi turacyari kugenzurwa nayo. Niho usanga umunyamabanga nshingwabikorwa wa Rwanda Media Commission adashyirwaho n'abanyamakuru nk'uko dutora abandi bayobozi. Cleophas Barore n'abandi bayobozi barimo bayoboye Rwanda Media Commission atwara abatoraga twagizeho mu kubatora n'ubu habaho amatora ariko undi usanga agenwa na leta. Cyuko ngo bahagarariye inyungu za leta hariya usanga rimwe na rimwe nk'ibi byose nk'uko atangiye bivuga. Aba bantu Rwanda Media Commission niyo yakagombye kuba iya mbere. Hari ARG hari association hari ishyirahamwe ry'abanyamakuru yoborwa nago umunyamabanga wa n'ugonza mugani. Natangajwe nuko n'ejo bundi bibabikoze n'ejo bundi imiryango mpuzamahanga n'uburenganzira bwa muntu iharanira uburenganzira bw'abanyamakuru yanditse ishyiramo n'u Rwanda mu bihugu bya Afurika basaga ko byarekura abanyamakuru bafunze. Imiryango myinshi yakize umukono kuri iryo tangazo ariko ishyirahamwe ry'abanyamakuru mu Rwanda ntiryigeze rishyiraho umukono. Ari munsi Gonza asobanura impamvu batabishyize ariko ashyigikiye iyo nyandiko ariko bo hari impamvu zatumye batarishyiramo ngo kuko hari n'ingingo batemera. Ariko Obedi Ndahayo unyemerere mbere yuko tugera kuri izo nzego n'uruhare rwazo ni kuko uraza kubidusobanurira neza mu kanya kugira ngo tuvire inyuma rimwe turebe nko kuri kesi Theoneste Nsengimana uriya nyine bafashe umubavu TV umubavu TV online aho RIB yo ngo ivuga ngo arazira guha abaturage amafaranga akabafata amashusho bavuga ko babonye inkunga kandi bavuga bati muri iki gihe abantu bagomba kuguma mu mazu yabo kubera ikibazo cya COVID-19. We ngo ni
icyaha cye sinzi icyo ari cyo buriya ngewe nabitekerejeho biranyobera. Ese icyaha bamurega ni ukuba yahawe amafaranga. Tumaze kuvuga ko mu bihe bimwe no mu gutara amakuru amwe n'amwe hari igihe ushobora no kwiyambaza inzira nk'izo ngizo ngo ugere ku makuru. Ngira rero ngo ubundi ribu ntabwo, kandi umuntu abikoze gutyo ntabwo ari ribu yamuhana cyangwa yamufata, yafatwa na Rwanda Media Commission. Okay, icyo tukivaneho. Ikindi bavuga ngo yasohoye abantu ngo kandi bagomba kuguma mu mazu. Ese abantu bari hanze hariya hose n'abanyamakuru babasohoyemo. Ese leta y'u Rwanda ntiyavuze ngo abantu kubera impamvu z'ibanze runaka bashobora kuva mu mazu yabo bagatembera, abajya guhaha, abajya kugira gute, abajya gufata imfashanyo, kuko hari imfashanyo zitangwa hirya no hino. Ntabwo abantu nubwo bagomba kwirinda bakaguma mu mazu, ntaho bagaragaje uruhare rw'uyu munyamakuru ko yabavanye mu mazu yabo, kuko abari hanze bose ntabwo ari icyaha cy'uyu munyamakuru. Yewe sinkibona, usibye ko tugaruka kuri za mpamvu zihishe, nizo nyina ngo nazo uze kugira icyo tutubwiraho. Impamvu zihishe nk'uko unamuzi neza, ya nyayo, ariyo ya nyayo leta yamufatiye Bwana Obed. Okay, nge numva aho gukurikije ibyo byo kuvuga ngo impamvu zatuma abaturage basohoka mu mazu, izi drone za polisi nkurikije amakuru ndi kumva nizo zirimo ziraderanja abaturage, ahubwo zatuma banasohoka ngo bajye kuzireba, cyane ko n'ibyo drone ari bishyashya ziri kugenda zinyagira ngo zitanga amatangazo, nabonye ziba ziriho amaranse zigenda ni ukuvuga ngo ubu turebye ubundi ngubu abanyarwanda muri iki gihe ikibarimo ugira ngo bayobeye ko coronavirus yari cyangwa abo yica, kugira ngo barabiyobeye. No kuguma mu rugo ntabwo babyanze, ariko barashonje, bafite n'ibindi bibazo bishobora gutuma bakenera kumenya umuntu babwira ibindi bintu binyuranye n'ibyo bababwiye. Abanyarwanda ntibarimo barizera ibyo leta ibabwira. Ntabwo ibyo byo ndi kubihimbanoza ndeba comments, maze iminsi mbireba commentaire abaturage bashyira ku kinyamakuru, reka nkivuge n'izina, sorry, Igihe, kuko ubundi igihe usanga commentaire abaturage basigaye bashyiraho hari ikindi kintu bikwereka, kuko ntibarimo barizera imibare batanga, ntibarimo barajya bakeneye ko wenda umunyamakuru ashobora ati none haje umunyamakuru, reka twumva tubwire uko bimeze bya nyabyo. Kuko niba leta y'u Rwanda ndimo natangaza ko nta muntu wapfuye, abanyarwanda aho bari bakoresha internet bakora kuri social media bakabatera umuhindi urimo avuga ko hari mugenzi we wapfuye yishwe na kiriya cyorezo, bakeneye kumenya ibintu bitandukanye n'ibyo. Kandi none nk'uko nahoze mbisoma mu Itegeko Nshinga, ni n'uburenganzira none bw'umunyarwanda wese kumenya amakuru no kuba yakwaka impapuro, inyandiko z'ibanzeho, apana itangazo Minisante yatanze. Bishobotse n'umunyarwanda wundi wese utari umunyamakuru abaye abyubarije ku itegeko ry'imyemerere Itegeko Nshinga, yajya no muri Minisante akavuga ati okay, wenda kugaragaza imyirondoro y'abarwayi hari ibyo atemerewe, ko akaba yavuga ati imibare ni abaje ryari, akaka amakuru ajyanye n'iki cyorezo, akagaragaza n'ibimenyetso cyane. Itegeko Nshinga rero n'imyemerere, umunyarwanda ashobora kuvuga ati nanjye ndifuza kubikoraho ubushakashatsi. Why not? Kuki bumva ko ubundi abanyarwanda babikora ubushakashatsi? Nozingana n'umuvandimwe ejo uri muri Australia w'umunyarwanda mbwira ko yivuye coronavirus akoresheje ubwo ibintu biri mu Rwanda, nubwo no muri Australia bihari. Inturusu nta mpano ngiye kuvura imiti, ariko ibyo yakoresheje birabafasha n'ubuhamya yanyiheraga. Ni umuntu nawe azavuga ubwo buhamya wese. Ni ukuvuga ngo n'ubushaka, kandi yaramaze gusuzumwa bamushyira mu kato hariye, ariko atangira kwivura akoresheje ibyo ngibyo, kuko yabibonaga kuri social media. Ubamaze kwisuzumisha inshuro 3. ababikora ni benshi, asanga ari muzima. Ni ukuvuga ngo yarivuye, arimo bata abazungu turi kubibabwira, bamwe bari barembye nabo babikora bagakira, bakavuga ati ubwo abanyafurika nimwe mufite umuti wa nyabo. None se abanyarwanda n'ubafungirana ntibagire, urabafungiranye n'ibyo barigunga no mu mutwe bafungwa. Tunavuga ni rero Theoneste, uko biri kose hari ibyo ntekereza, hari uko yagiye akora mbere, mpereye kuri ibyo byo kwa Diane. Hari ibyo icyo gihe bamufata tukamubara nyuma akaboneka, hari ibyo wenda
bamutegetse birimo kumubwira ati uceceke ujye uvuga ibintu by'abahanzi no muri ADPR koko akigaruka koko nibyo yakundaga kuba yandika cyangwa avugaho ariko ka kantu ko kuba muri we harimo nanone gukora kinyamwuga kandi yabikunda dubona ashaka buri gihe cyose akora inkuru zo yakoreye iperereza kuko yarabikundaga byari bimurimo yarabishatse bijyamo ubona bikunze nkuru kuko mbere yatangiye kuri Sanaredi yakora ibiganiro byo muyobokamana ariko ubona atari umuhamagaro we n'igihe kenshi yajyaga ambwira ngo mufashe twunganirane muhe ibitekerezo by'ukuntu ajya akora inkuru za politike n'ibindi ukuvuga ngo kwa Diane biri hariya ibyo icyo gihe bamufata tukamubura nyuma tukamubona urubanza rwenda kurangira tubona yarahindutse yarashonze icyo gihe nari kumwe n'abandi banyamakuru benshi tumuserereza twari ku rukiko nyuma atangira kwa kunyumura ubona ko yari yasubiye mu murongo wo gukora ukuntu we yabyifuzaga yabyumvaga ibyo byaba impamvu ituma kuko ndabizi byagiye bibana twese twahamagarwa kenshi cyane igihe watanze ibiganiro nk'ibi cyangwa icyo bakaguhamagara ati bite ukagenda ukabota ariko nyakubahwa kurikizaga amategeko ukayisobanura nagira ute numvaga nta atari ko ugabanye bakabagenda baguha remarike kugeza igihe noneho urumva ukurikije amategeko uko ahari uko ameze ubwayo agonga leta ni nayo mpamvu baba bagomba gukora tumo possible ko baguhimbira ibyaha biri penal bashaka ikintu cyerekana ko wakoze icyaha kitari ko ibi bya Theoneste bacinja Theoneste nta cyaha na kimwe penal kirimo nta cyaha na civil nta n'icyaha kirimo niba ari ikibazo cya demokarasi ni kimwe rega n'ibingibi nyakubahwa Aloys byaba bose bafata ngo barenze ku mabwiriza ya COVID-19 ntabwo nabyo nta tegeko ubundi nari mu busanzwe ribihana ariko bareba itegeko bakarihengekereza bakarisiga bagashaka uburyo barihuza n'irindi ibintu ubundi amategeko atemera ko itegeko rizanamo amarangamutima cyangwa guhengekereza bakabyita icyaha nkavuga ni rero uko byagenda kose uko biri kose niba Theoneste yaratanze amafaranga ubwo ni nacyo cyane cyane ngo abone inkuru kwagira ngo tubwire abamufashe bamushinja ibyo ngibyo kubyo binatari icyaha amategeko y'umwuga abyemera nkuko nagiye nsoma izo ngingo zose amategeko amahame y'umwuga wacu ashobora gutuma rimwe na rimwe ushobora kuzizisha ari nubwo biba ngombwa ko abantu uzi ko batari buguha amakuru bishobora kuyabona bigoye kandi ubona ari amakuru afite inyungu kuri rubanda hari aho ushobora kugenda ugatwara moto nk'umumotari kugira ngo ubone amakuru hari aho ushobora gukora record utabwiye abantu kuri kubarikodinga nyuma ukazakurikiza uburyo bw'umwuga ku buryo wenda imyirondoro bitagaragara ngo abantu bamenyekane abari bariko ubwo buryo bwose buremewe gukoreshwa none rero yaba Theoneste n'abanyamakuru bandi numva njya mbona hari ibintu bivugirwa kuri izi radiyo bigakosorwa nanjye nasabaga leta n'izindi nzego ko zose zirahara mu Rwanda ko barikora bari abanyamakuru mu mpamvu izo ari zo zose barimo barabagira ibyaha ibyo ari byose cyane cyane abari muri izi case zo kuvuga ngo barenze ku mabwiriza ngo bari mu rusengero ngo umunyamakuru niba baravuguruza Minisitiri Shyaka ubutegetsi bw'igihugu kandi iriya minisiteri nayo ifite uburyo itangazamakuru mu nshingano kuko we yatangaje kuri televiziyo y'igihugu ko umunyamakuru uri mu kazi yemerewe gukora no gusa umunyamakuru niba yemerewe gukora azitara amakuru cyangwa n'ubundi azahura n'abantu hari ibintu nawe ubundi ukwiye kwibaza ukanibaza umuntu bakoze ibyo bintu mu cyumweru kimwe cyangwa bibiri minisitiri unafite inshingano mu itangazamakuru n'ubutegetsi bw'igihugu n'imibereho myiza y'abaturage Professor Shyaka agiye kuri televiziyo y'igihugu atangaje ko abanyamakuru bemerewe kuba batagomba gukumirwa ahubwo bagomba gushyirwaho uburyo bwo kuba bafasha kugira ngo bagere ku makuru n'ibyo bagira ariko undi mwanya polisi ikaba bagiye ifasha abanyamakuru babafunze ngo bahuye n'abantu none se umunyamakuru ntibamwemereye ko ari bo barimo arakora azakora gutadahuye n'abantu erega ntabwo umunyamakuru ashobora gukora itangazamakuru mu nyamaswa cyangwa se mu biti cyangwa mu isenga y'urutare wenyine umunyamakuru nyine niba yemerewe gukora amakuru nuko uko byahinda kose ahubwo igihe utangaje ko umunyamakuru yemerewe gukora muri ibi bihe abandi bantu bari mu kato shyiraho noneho n'uburyo butanarimita nk'ubwo nyuma nabonye ngira ngo ni Rwanda Media Commission yabivuzeho cyangwa Media Council
bavuga ngo ko abanyamakuru bagomba gukora ngo abadafiri mu kazi muri ico gihe ngo bagomba kuguma mu rugo izo kondisiyo babashiriraho n'ubushobozi hari ingingo nigeze mvuga wenda igihe n'utuba tugifite kandi tubuvuga umunyamakuru ntakeneye no gufashwa muri iki gihe kuko abanyamakuru bo mu Rwanda hejuru y'urusyo akeneye inkunga yihariye kugira ngo agire bisobanura ngo kubera akazi kabo umunyamakuru akeneye no gufashwa mu by'ubuzima busanzwe kubona ibimutunga kugira ngo abashe kwihaza bisobanuye ngo niyo uretse niyo bavuga ko yatangaga amafaranga niyo hari aho hari abashaka ko bakorera ubuvugizi bakishyura iyo nkuru biremewe ahubwo umunyamakuru wabikoze niba rwose yarahaye n'abaturage amafaranga nge numva arakoze igikorwa cy'ubutwari kugira ngo agere ku nkuru atagarukira gusa aho ku makuru yoroshye kubona aho kugira ngo agere ku makuru ya nyayo yimbitse akemera no kwikora mu mufuka nge numva ibyo bintu ari ibintu by'ubutwari mu byerekeranye na etike y'ubunyamakuru nta kosa ririmo ahubwo numva yagombye kugira ibihembo naho ubundi kuguma iyo wamwemereye gusohoka abagomba kujya gutara amakuru mu bantu dufite radio Urumuri ifite abanyamakuru mu bihugu duturanye abari muri Kongo yaba ari muri Uganda n'ibindi bihugu byose mu Burundi n'ahandi buri munsi buri saha yose mba ndi kumwe n'umwe muri abo banyamakuru tuvugana batubwira batwereza amakuru ariko nta hantu babujijwe kujya barambwira bati abapolisi tuba turi kumwe bati twambara amakarita yacu mu ijosi tukagenda tukerekana impapuro abapolisi twashaka kugira amakuru dushaka kugeraho bakatujyana bakayatugezaho bakadufasha kuyabona nuko mu bindi bihugu bikora bwana Obedi ni naco nanjye bwana Louise nawe munsobanura ni naco mu Rwanda ahubwo bari bakeneye ministri akimara gukora riratangazo iyo polisi irafata abanyamakuru ahubwo yakagombye kugira hafi byangombwa polisi gashyiraho umurongo yihari ugenewe abanyamakuru ahubwo umunyamakuru igihe agiye mu kazi yonomera akayamagara bakamwescotinga ahubwo bakamuha ibimurinda kugira ngo atandure icyo cyorezo nicyo kibaho nyine abanyamakuru bacu bo mu bindi bihugu niko bambwira niko bibagendekera yes bakamuha ibimurinda igihe agiye muri ako kazi bakamuherekeza bakanafashiriza n'abaturage agiye guhura nabo nibara abaturage kuko batemerewe gusohoka ubwo polisi ikaba ari n'abasohora ikintu muze muvugane n'umunyamakuru kuko iyo niyo mikoranire buri munsi polisi y'u Rwanda barabivuga tukorana neza n'abanyamakuru bagira igihe bahura buri gihembwe ariko byagira mu bindi bintu ugasanga habayo kuvura abanyamakuru ni ibintu njya nibaza ni umuco uzarangira ryari bawuterwa n'iki kuko nk'ubu nahoze ndeba nanone indi comment byari biringira ngo ni ku mbuga nkoranyambaga y'umunyamakuru ikariye kumuvuga amazina yo gukorera itangazamakuru ryo mu Rwanda ndamuzi twari tuzeranye ari byo yashize yereka polisi ngo abantu bari batwaye ngo mu gikamyo ngo bagiye kipakiyemo abantu n'amagare yabo uvuga ngo ubundi kari n'akazi nubwo bagezeyo bagasanga wenda nyuma polisi yaje gusubiza ivuga ko ari umuntu umushoferi umwe wari uri mu modoka ngo n'igare rye riri mu modoka gusa ariko ni ukuvuga ngo urugero uriya munyamakuru yari akoreye polisi akazi mu nshingano z'umunyamakuru kugaragaza amakuru abona yashyira rubanda mu kaga cyane ni ukuvuga ngo nabonye n'abantu benshi bamunega ngo iki n'iki ngo yagera akoze inshingano ze kuko niba abantu wenda abo bantu baba bari bagiye no kugurishwa abantu kuko ntabwo abantu bafatirwa mu ikamyo nibonye nk'umunyamakuru ntubyereke polisi mukurikirane buri munsi Radio Urumuri hano duhora dutabariza abantu kugira ngo barenganurwe niba hari ikintu gishobora kubashyira mu kaga kugira ngo abantu bakurikiranwe barenganurwe ari ibyo rero babujije izo nshingano z'itangazamakuru uriya muntu wavuze ati mbonye abantu umuntu ushyira abantu mu ikamyo n'amagare niba ari ibyo bashobora kumutwama batwama Radio Urumuri ku byo dukora hano buri munsi kuko iyo ubonye abantu ibintu bidafututse ibyiza urabatabariza nizo nshingano umuntu uvuga umunyamakuru ni handi umuntu avuga ngo ntabwo no mu bihugu umuntu agiye abamarugo ubona umuntu yahohotewe ugasanga biri gihe umuvugiye nk'umunyamakuru ibindi by'imyizerere cyangwa nk'uko
cyangwa yariyobotse nashaka bari muri FPR nashaka bari na Evode twamuvugira na Nduhungire nubwo yaba yaragutukaga igihe ari mu kaga wamuvugira kuko uri umunyamakuru ntabwo twe tugira ishyaka tubarizwamo cyangwa ahandi hantu na hamwe ngo tubereho rubanda n'izi ngingo zose usanga dukora ku nyungu za rubanda tureberera rubanda uravuga ni rero polisi y'u Rwanda ntekereza ko babyumva reka tuba ariko tubyizera nubwo bigoye ko cyane cyane kandi kwisubiraho burya ntacyo yari twaye nibari kuri bari abanyamakuru ahubwo banaborohereze kugira ngo bakore ikindi kintu nza kugarukaho wenda royeze itangazamakuru ryo mu Rwanda nza kuva mu Rwanda riba rona nadikiye inzego zose menyesha na perezida wa repubulika niyo ibibazo bya mafia rero muri aya masosiyasiyo y'itangazamakuru n'abantu biyitiriraga ubuyobozi bw'itangazamakuru butariho bagakora imishinga itabaho harimo n'umunyamakuru sako bakarya usanga abanyamakuru izo nzego z'itangazamakuru ukuziha abayobozi mu buryo zikora uburyo ziharanira inyungu z'itangazamakuru bitubwiye rwose birambuye kuko urabizi uvuze nyine ko wanandikiye perezida byari mu nyungu zo kugira ngo itangazamakuru rinyure mu nzira igororotse cyane nzego kuki nk'ubu aba banyamakuru bigaragara ko bari kurengana ziba zitabavugiye n'ukubera iki ubundi niba umunyamakuru ku giti cye yavuga ati wenda ndatinya baramfunga wowe urwego noneho itegeko ryashyizeho rwa leta rwakagombye kuba ruhaguruka kuko urugererega biba byoroshye cyane ko polisi ikiri ikoze ibifunguriye n'abandi baninze niba bafata umunyamakuru bakamufunga uko yiboneye bakamwambura ibikoresho bakagira gute ni ukuvuga ngo na wa mucuruzi bamwe bafite amahoteli n'abaki bafite amafaranga yabo umunyamakuru najya kumutarayo inkuru azaba azi ko umunyamakuru ari umuntu unakubitwa kumwima amakuru ntacyo bimutwaye byigeze bimbaho hari hoteli imyenda ntiri uvuge hano kuko ibyo bibazo babikemuye yacuruzaga abantu ufite izo kese abakobwa b'abanyeshuri muri kaminuza bacuruza abagabo bagiyeyo bumvikana na hoteli bagafatamo pourcentage tuza kubikora nk'uriya hoteli za kundega ndumva nabonye no muri Rwanda Media Commission n'ibindi bikora nk'uru kwerekana ko bacuruza abantu nk'ibiribwa icyo gihe na leta irabikurikirana ibyinjira n'inzego zose zibyinjiramo icyo kibazo baragikurikirana banasanga twari dufite ibimenyetso bifatika hari n'amaradiyo n'amateleviziyo yabyo nkuru na none mu gitangazamakuru cyacu n'abandi maradiyo n'amateleviziyo bikoraho baza gusanga koko byari ibintu binafatika barabikurikirana ariko par exemple urwo rwego rudahari ngo rukurikirane ibyo bintu koko umunyamakuru wa hoteli mucyo nashaka kuvuga bari abantu banakomeye ba nyiri hoteli afite imiryango ikomeye bari muri leta no mu gisirikare nabo babaye mu gisirikare bamereye nabi bitutsi babantutse ntabwo nabasha kubisubiramo icyo gihe iyo nkuru yasohotse bisobanuye ngo henda icyo gihe nuko umuntu abagira ko niba bafite ubushobozi bari no kunyica kandi none igihe polisi bikoze umunyamakuru abaturage ntabwo baje niba ngo bamutumeho niba bamusanganye n'abaturage bari bamugiriye icyizere bavuga ati umuntu ari gukora mu buryo bwemewe ukabona abapolisi baraje baramwikoreye abaturage habayeho kuviyora umunyamakuru ari ukumuhungabanya mumuhungabanyije no mu mutwe niyo mpamvu abantu benshi ugize uburyo abona ava mu itangazamakuru mu Rwanda arivamo kuko wabona uretse kuba nta bitari kumufasha ngo abashe gushyira ubuzima bwe mu kaga birumvikana ko nk'uko nabivuze ikibazo cy'umutekano ni chapitre ikomeye cyane mu itangazamakuru yabonye rero ushobora gushyira ubuzima bwe mu kaga buriya ahitamo gushaka uburyo yabona umutekano we twavuga nyine ku byerekeranye n'umutekano w'abanyamakuru nyine iyo bigenze bityo ubona uwagombye kukurengera cyane cyane ari we ukuhohotera uburenganzira bwawe n'umutekano wawe icyo gihe birumvikana ko yishakira umutekano ariko hari ikintu cyantangaje umbabarire nkugarura inyuma gatoya ku byerekeranye n'abanyamakuru bandi batanu usibye nyine Theoneste hari abandi bantangaje kuko nk'aba bari muri New Times uriya John Gahamanyi East African uriya Ivan Mugisha Sauli Butera wo muri Bloomberg na Valentin Muhirwa na David Byiringiro wo muri Afrimax TV hari abantangaje kuko yurebye nk'uriya wo muri New Times narinzi ko we adashobora kujya mu murongo utandukanye n'uwa leta kuri buri wese buri case hari indi mpamvu yihariye iri inyuma
kuko naho muri New Times wenda bashobora kurengera umurongo rusange w'icyo kinyamakuru cyabo, rero nabo numva batabacira karutega. Ese ubazi wabaye hari ahantu ni wewe wenyine ushobora kutubwira uti abanyamakuru wenda urabazi, cyangwa se uti mu myitwarire y'iriya leta aba nabo ntabwo bari mu bwihisho, nabo akaboko kashobora kubageraho? Kuki harimo bimwe na bimwe bitangaje muri aba banyamakuru bataye muri yombi? Murakoze bwana Royezi. Icyambere wenda reka mvuge, akenshi abantu badaheruka arabazi ko abanyamakuru mu Rwanda ntabwo arabazwa. Oya, amahame y'umwuga ayo yose ndi kugusobanurira nanditse arahari, barize barangije kaminuza mu itangazamakuru n'abatarangije bafite amahugurwa menshi, ariko systeme bakoreramo banahora nabo ni bimwe zavanga umutima ubukunzi, ariko umubiri ukagira intege nkeya. Hanyuma waba umuntu ufunzwe nawe wenda tutanavugaho cyane, ariko ari mu bantu bampuguye amahugurwa menshi cyane. Dr. Kayumba Christophe arafunze n'uvuga ko bamufungiye ubusinzi, ariko buriya yari amaze iminsi asigaye ameranye nabi na polisi n'undi abashinja kumuhohotera n'ibindi sinzi namubizi. Za Twitter ze zarabisobanuraga cyane. Bamwe rero muri aba bavandimwe bavuga gwese kuba yarabaye na mwarimu wabo, kuko abanyamakuru benshi buriya banyuze abanyamakuru hafi ya bose mu Rwanda, hafi ya bose n'utarize kaminuza yanyuze mu maboko ya Kayumba muhugura. Hafi ya bose burya bafite noneho bari abo bahuraga nawe, kuko bigeze no gukorana nawe hafi ya bose waruvuze. Ni ukuvuga ko amahame yo gukora mu bwisanzure nabo bayonseho, iryo bere baryonseho cyane. Iryo bere abanyamakuru hafi ya bose bararyonka, ariko bararifite, bibarimo, baranabizi, abanazi n'icyo umuntu yakagombye kuba akora. Na nyuma ku ruhande yakubwira ati kabisa yuko akabaca, ariko njyewe bana naritinyije, kuko ni nabwo ubuzima n'ubundi n'abandi bantu babayeho n'inzego zose umuntu avuga. Ariko noneho ibintu urimo uravuga ni ibintu birimo abantu ba mbere, ibingibi turimo turavuga bikwiye kuba bifasha ni leta, kuko niyo turimo turafasha kugira ngo umenye uko ukwiye kubana n'abo banyamakuru. Ntabwo ushobora nifunga itangazamakuru ryose ryigenga, ntabwo abantu bazajya kuvugana n'igitangazamakuru cya leta, ntabwo abaturage bagifitiye icyizere hoje, kandi nayo bizayinanira kugenzura rubanda, kuko byayifashaga ibirebera mu itangazamakuru. Sinzi ntwareze turimo turumvikana ndaguteza amatwi rwose, nahira ngo nteze amatwi ibitekerezo byawe. Yes, ntabwo nukuvuga ngo leta yakagombye kumva ko icyambere uko uvuze wese umunyamakuru werekanye ibi bihe harimo ibintu by'iki cyorezo, ibi ni ibintu biri rusange, harimo mafia nini irimo iratuma byanze kunze leta iri gushyira ingufu nyinshi cyane ku munyamakuru wese ushobora, kuko hari amafaranga menshi amaze gutangwa mu Rwanda. Nirwo Rwanda rwese ruhabwa inkunga mu bihugu bya Afurika, uri mu Rwanda bakirimo barahabwa inkunga na Banki Mondiale, Ambasade y'Amerika, ibigo byinshi barimo barasapotinga u Rwanda kuri kiriya kibazo cya coronavirus. Ni ukuvuga ngo nk'uko n'andi mafaranga menshi, ibyo ni inshingano n'ubundi z'umunyamakuru n'abanyamakuru bakora iperereza, ubundi niko kazi bakagombye kuba bakora, kumenya ngo ese amafaranga nk'amwe y'agaciro abantu bakunda kuvuga yarengeye he, bivugwa n'abanyamakuru bari hanze. Ariko umunyamakuru akagombye kuba yaragiye gukora iperereza, akareba dosiye abashinzwe agaciro itangazamakuru bari ariko ko rikora, ubundi amafaranga y'agaciro yakoreshejwe gute, akaba afite raporo z'ibyo bintu. Ariko ibyo bintu byose ni gutyo. Ibyo rero ni nayo mpamvu bigomba gutuma nta munyamakuru n'ubundi n'umwe muri bo ugomba kuvuga ku mpamvu z'iki. Ubwo bwisanzure ubu ntibabushaka, ntibashaka ko buba buhari, bitewe n'uko nuvuga uragenda ujya kuvuga, hanyuma uze gukora iperereza uvuge n'ibitavugika, ukore ku mbehe y'abakuru. Niyo mpamvu igishoboka cyose kugira ngo utaza kwanduza imbehe bari bugikora. Aho rero tukaba tugeze nyine ku mpamvu za nyazo bari abanyamakuru. Abantu barimo barapfa mu bihugu byose, ariko nanone ntabwo ikwiye gufatwa ngo igirwe ikintu cya politiki, biraba ari nko kuyipfobya ahubwo, nk'uko n'ibindi bintu hagiye bipfobya usanga rimwe na rimwe. Na jenoside yakorewe Abatutsi ni ikibazo kiremereye isi yose, cyaremereye Abanyarwanda, cyatubereye umutwaro ku muntu uwo ari we wese, cyakoze ku bantu, ariko idakwiye gukoreshwa mu buryo bwa politiki z'inyungu z'abantu.
ni kimwe n'ibi ngibi bya coronavirus. Ni ukuvuga ngo mu bihugu bimwe ibyo mugiye murimo cyangwa n'abandi abantu bagiye barimo abantu barimo barorganiza abantu naho by'ibihugu abantu baho barimo barapfa mu Rwanda ho mu buryo burofisiyeli nta n'umuntu baratangaza ko yapfuye, ariko abanyarwanda bari muri diaspora barimo barakwa amafaranga banabyimungura babyijujutira wese ngo yo kujya gushyigikira, kandi leta y'u Rwanda bamaze kwerekana ko iri mu bihugu bya mbere muri Afurika birimo birafasha abanyarwanda hariya bafungiye mu rugo, ariko abandi rero barimo bakaka abantu amafaranga muri diaspora ngo kujya gushyigikira abantu bishwe n'inzara mu Rwanda. Ubwabyo biravuguruza leta y'u Rwanda. Niba ayo mafaranga irimo arava muri diaspora ubwo yagiye kujya kuziba icyuho abantu babaha ikiro kimwe cyangwa bibiri byarishimba byabiro binganja mbona babari dashaka gutunga umuntu n'iminsi 3, hanyuma yandi yose arimo aratangwa muri iyo mishinga azajye kujya gukafaringa ibindi bikorwa byahombe by'indi mishinga y'abantu bapfuye. Umurunza ko bimeze. Ariko tugumye kuri iyo izo cases z'abari abanyamakuru kugira ngo duse n'ababisanisha n'inkuru bari bamaze iminsi bandika, amakuru bari bamaze iminsi batangaza. Hari bamwe muri abangaba bari bamaze igihe bakora ibiganiro n'abanyapolitiki batavuga rumwe na leta nigeze kubikomozaho mu kanya, nkabona ko leta iri guhishinga iryinyo kuri yindi, ariko ntibaza igihe bazabacakira n'urwitwazo bazabona bikagira. None abangaba yurebye abanyamakuru bafashwe uko ari 6, ubona ziriya profili zabo ibyo bintu bidashobora kuba biri inyuma, ndetse nkurikije n'abatwerezaga amashusho y'abantu bari kwicwa n'inzara hirya no hino, abagaragazaga ntangaje kubona nk'uwa TV1 cyagiye watugaragaje amashusho y'abantu bitwa ngo bari mu kato kandi bari kunigana mu bitanda 5-7. Abo banyamakuru bose giye mvuga nti ntegereje urwitwazo ruzaboneka leta izitwaza kugira ngo ibacecekishe. Ese izi profili zabo ntubona ko zifite aho zihuriye na biriya bintu bamaze iminsi batangaza bwana Obedi? Birahura cyane Aloyizi, nge nabihuza cyane mu busesenguzi bwanjye ku mpamvu zo gukurikije izi ngingo zose twagiye dusoma z'amategeko. Ntabwo ubundi leta yari ifite impamvu. Yes, ni ukuvuga ngo uko byagenda kose urumva niba amategeko nko nagiye mbivuga rwose yerekana ko igihe umunyamakuru ari mu kazi ke, polisi n'izindi nzego, ni ibintu byahariwe Rwanda Media Commission, bakareba ko hati nta turi bukwepere, kandi nubwo twahoze tuvuga ko yenda bitakoze cyane, none ku makesi wabona atarimo politiki bakurikirana abanyamakuru. Hari aho bajya bavugana n'umupolisi bagiye bagonga, hari ibintu byinshi rwose nkuko nagiye mbivuga kare byari bimaze guhinduka. Aho Rwanda Media Commission igiro cyane byari kiyobowe na Fred Muvunyi, ariko no muri amandara amakese bakurikirana abanyamakuru bisanzwe uyu mupolisi igiye mu nzego za leta ari bintu bagiye mu byarebaga izo nshingano bajya bakurikirana. Ariko noneho bo bakareba leta iti uyu munyamakuru wari umaze igihe gukora ibiganiro kandi kose arakavugaho arerekana abaturage bafite ibibazo abashonje, kandi leta yerekanye ko abantu bahaze n'urugero turi bumugenze gute. Icyo kibazo igihe bakibaje bagomba no kugishakira igisubizo, none igihe abonetse ku kazi yari yose ituma umunyamakuru bari umubona. Nigeze kuvuga ko na Robert Mugabe wari ufungiye ngo kuviyora abana n'ibindi, ntekereza ko ibyo byari impamvu yuko bari baramubuza, ariko noneho habonetse ni akana kariko kose bagahita bagafatira akabatuba umunyamakuru turamubonye. Ku Rwanda rero nkavugana abantu nyamureka ntabwo ngende ndimo ndasaba ko Rwanda Media Commission ivaho, abantu ndi kubona barimo bitekereza bavo uko ariko ndimo ndabivuga oya, ndabona ndasaba ko Rwanda Media Commission ikora inshingano zayo. Ntabwo ikibazo gikemurwa ni kwirengera abanyamakuru nikore ibi turimo turavuga ibikore, kuko ubundi ni nazo nshingano zayo, ahubwo tube turimo turavuga twe dutangaza uburyo Rwanda Media Commission yitwaye muri iyo kese mu kibazo cyari cyagwiriye abanyamakuru. Reka tugende, sinzi niba hari icyo kuri kuguhuza iyo profile yabo ntuzana n'ibi amakuru bari bamaze iminsi batangaza.
nabyo nge navuga ngo mu rwego rw'amategeko sindi inzobere cyane mu mategeko ariko narayahuguwe mu buryo bushoboka ntabwo ni mu rwego rw'amategeko ibintu babarega ari ibintu bigize ibyaha byakagombye gutuma ufata umuntu muri iki gihe ahubwo bakagombye kuba barekurana uretse n'abariya bakagombye kuba barekura ahubwo n'abari mageragere bakagombye kugabanya n'imibare ahubwo y'abantu begeranye kuko gucucika abantu bari mu bucucike ubwabyo bikongeza urakoze bwana Obedi wadusobanuriraga nyine ibyerekeranye n'imakuru bagiye batangaza ko yagombaga kubageza hariya kandi ko inzego z'itangazamakuru ubundi basa naho nazo ziboshye amaboko zidashobora kurengera itangazamakuru. None nkaba ngira ngo dusoze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi rwose ugira ibintu uvuga dusoze utubwira ibintu byari bikwiye guhinduka, abahinduka ni bande, bahinduka mu buhe buryo, ndetse utubwire n'uburyo imyitwarire y'abanyamakuru watubwiye ko ari abahanga ko bizitangazamakuru, ariko se bo wabagira inama ki nabo bahinduka hwiki? Bwana Obedi dusoza. Okay, ntabwo erega nta muntu udashaka kuvuga ibibi bye. Uwaro izarigenda nkohereza message comment ku kiganiro mwakoze akabibyo nengaho hano wenda mwatinze cyane cyangwa mwagize gute kandi nturamburoka ngo nuko nagize ibyo munenge kandi nawe njya mbikora ku giti cya leta y'u Rwanda ariko mbari yomeraho yumve ko itangazamakuru rihari rishobora kugira ibintu rinenga kugira ngo bikosore bari inyungu kuri noneho ngaruke ku bushobozi bw'abanyamakuru. Rimwe na rimwe n'aba bose bajya kurinda bafunga aba bantu ahantu hose umunyamakuru ashobora gukura ibintu bishobora kumutunga harafunze mu Rwanda, ndetse ibinyamakuru bikorera leta y'u Rwanda bishobora kubona amasoko. Ubwo ngo nibafungure bashyiremo icyanzu gishobora gutuma umunyamakuru yigenga kandi akabona n'uburyo bwo kubaho. Hari impamvu ubona zihariye zituma bashaka gukenesha abanyamakuru no kubabuza kubaho? Icyo ngicyo nawe uracyumva ni ukuvuga ngo umunyamakuru zo niba utabasha inkuru ibereye Remera wenda uri i Kanombe biri gusabe gutega moto utayifite uzayitara gute? Tuzakoresha amayinite yo gukoresha internet. Ukuvuga ngo n'urwego nabyo ni mu rwego n'ubundi rwo guca intege itangazamakuru. Nukuvuga ngo nuguca itangazamakuru ryigenge intege ku buryo umuntu udafite ubushobozi kugira ngo abone uburyo bw'ubutari ngo ikindi uzana mu kontrola byoroshye kuko umuntu uzaba urindire gutungwa n'ibyo twita giti sinzi niba gitubiza Loise, ariko ni uburyo wenda ushobora gutumira umunyamakuru ukamugenera ka transport aje mu nkuru n'ibiki n'ibitangazamakuru n'abayobozi b'itangazamakuru mu Rwanda ntiwabarenganya barabahemba iki abanyamakuru. Inzira zose zafunze, izo nzira zifungurwa abanyamakuru. Leta y'u Rwanda ifite uburyo bwinshi bwo kubona amafaranga aboneka mu gihugu ni menshi, agize amafaranga ashyirwa mu itangazamakuru by'umwihariko ryigenga, kandi ayo mafaranga ntajyane na kondisiyo zo kubategeka uko bagomba gukora inkuru nkuko twagiye tubisoma mu mategeko. Abanyamakuru nabo babafuri ikindi abanyamakuru baba ari ibyo bintu babisaba bahaguruke basaba uburenganzira bwabo, bahaguruke babisabe, birashoboka. Leta y'u Rwanda bayibwire ku neza yabo no ku neza y'abaturage b'u Rwanda, babereke ko babereke n'ingero, babereke ko mu bihugu byose itangazamakuru ryigenga rikavuga kandi nta mvururu biteza cyangwa inzego zishinzwe kubavugira iyo ziza hagati y'abanyamakuru na leta. Urumva ko nazo leta mu gihe izifiteho akaboko urumva ko zibanigira aho ngaho nyine kugira ngo yego ariko nubwo zabaniga ntabwo Rwanda Media Commission ishobora kuza bakureza cyangwa yo ubwayo ikaba ko muri manda ifite ishobora gukurikirana igitangazamakuru ku nkuru cyanditse, ariko bafite n'ibitangazamakuru birahari, bafite amaradiyo, bafite amateleviziyo, bafite ibiti, bashobora gutumira ibiganiro, bagatumira abantu bakabikora bitekereza batarindiye yuko n'izo nzego zibikora. Izo nzego z'umuntu wenda nazigarutseho kenshi ubwazo zirimo ikibazo bitewe n'uko ziri hariya kugira ngo zibe nk'igikoresho cyo gukoreshwa mu gukontorora bara itangazamakuru, ariko noneho tuziyorere kuko nyine zo ziri hari. Noneho wowe umunyamakuru umwuga ukirimo wumva bikuniga rwose ushaka kuba wakora, nibagerageza abantu banatinyuka rimwe na rimwe. Hari abo batwitaga ngo ni Mutaripfana n'ibicyo amazina twese tuyiga kuko niko umunyamakuru akagombye kuba yitwa.
hari abajyaga babinyita Mutaripana babyita Mugabe Robert n'abandi twese tubyicwe turebe tuvuge niba umunyamakuru ageze mu rwego atabasha kubaza minisitiri kimukorerwa icyo akorera abaturage be atashobora umuturage ashobora gutwarwa isambu umunyamakuru ntabe yajya kubaza ati avuga akarengane ke umunyamakuru azahasigara we niko no guta agaciro k'umunyamakuru yisanga yamaze kugata ntabwo ari ngo nibiguhoje nibakoresha inzira zemewe babwira izi nzego bazandikira andikwa amabaruwa bayasinye abanyamakuru bose bayasinye babwire bati ntabwo dushaka kubangamira ituze ry'igihugu nimwe ko twifuza gukora mu buryo bw'umwuga kandi nk'uko nabuze mbivuga umunyamakuru akanakora afite n'ibibasha kumutunga kugira ngo yihaze abatari umuntu usuzuguritse izo nubwo Evode yakoresheje imvugo ikakaye mbi yari irimo n'agasuzuguro n'undi umunyamakuru wamugano yakagombye kuba ari umuntu uzaza kwaka interview mu yoboza atabonye n'isabune yo gukaraba icyo ngibyo niyo systeme kuri makuru kuko niba bamujije inzira zose zituma agera ku makuru no kubona amafaranga nta kundi kuntu ari bubeho biri busabe ko ayoboka abikirage niho usanga rimwe na rimwe cyane cyane abantu bavuga ati mu Rwanda nta tangazamakuru riri hari abanyamakuru mu Rwanda si uko ari abaswa ndabisubira amaroyizi ndabazi cyane bihagije ni abahanga pe ni nayo mpamvu ubona babashije gukora mu bitangazamakuru mpuzamahanga bakora neza cyane aho babasha gukora bisanzuye byose by'ubwisanzure bw'itangazamakuru tuvuga n'ibindi barabizi barabyize barabihuguye bashobora no kubikora ariko ntibafite ubu bwabo bamaze kwitinya niyo polisi itakwirirwa bafunga barifunze hari n'abarenganya polisi rimwe na rimwe nta naho yanahuriye nabo hari n'igihe umuntu yifunga kandi ntabwo nkubeshye hari n'igihe umuntu ubwe yifunga kandi unavuga ibyo bintu nta n'uriho nta naho wibiri bunaguhamagara imbere ukubaza ibyo nabyo nibyo bisaba kugira icyizere muri bo amaze igihe kinini kwigirira icyizere ukaba unadefa uzi n'ibyo uvuga ariko ko ari n'amategeko niba bikubaza ukamusobanurira n'ingingo zikwemerera kuba wakora ibyo ngibyo ugomba gukora kuko hari n'igihe rimwe na rimwe abantu ubu ubwabo biheje bariboroka banga gukora abanyamakuru kubera ubwoba gusa ngubwo bedi bamufunze cyangwa dahari cyangwa bafunze Robert ugahita ugenda ukajya mu gitebo ukahinduka wa muntu wo ugenda usakuza gusa ngo ndi umunyamakuru niho haviramo abantu rimwe na rimwe gusanga barimo barakora n'ibyaha urugero abantu urabona izi TV zikora kuri YouTube bagomba gukora inkuru zituma basurwa n'abantu benshi kugira ngo niba bazagera akantu akora kuri YouTube rimwe na rimwe akareka uvuze ikibazo naringiyeho kubaza n'ubwo narivuze nti dusorezaho kuko ukomeje ku kintu kitwa kwitesha agaciro uti umunyamakuru nawe yagombye kwigirira icyizere muri we kandi agakora umurimo we ku buryo awubahisha ku buryo atitesha agaciro ese Obedi rwose umbabarira ku kabazo ntabwo wakangendana mu kwihesha agaciro iyo ubonye izi nkuru batambutsa bamwe na bamwe tuvuge nk'izi za YouTube channel zimwe tuzi zikora rwose akazi kazegera abaturage zitanga amakuru afitiye abaturage akamaro ndetse na leta ariko hari n'abandi bakora ibiganiro rwose rimwe na rimwe bahimbye kuko byagaragaye ko hari abajya gushaka abakinnyi hari abavuga ngo abantu ngo nta mashitani ngo abandi ngo bafite ibintu bagira bagashaka abakinnyi bakavuga ngo twabagoye gitumo ngo abantu babapfumu ngo bagire bate ugasanga bashatse abakinnyi barabakinisha bohereje abantu abanyarwanda bamwe batazi kwisobanurira bashobora gukeka ko ibyo bintu ari byo ibyo ariko noneho ingorane bitesha agaciro itangazamakuru bwana Obedi urakoze biratesha agaciro n'itangazamakuru ryose muri rusange hari ibyo leta y'u Rwanda ikora mbabare kubibaho nkabishyigikira cyane kuko uwo muntu ufata ibintu bipfuye amazi akabikutariya kugira ngo ishene ya YouTube isurwe abone amafaranga umuturage we ntabwo azamenya gutandukanya radiyo urumuri cyangwa igitangazamakuru gikora kinyamwuga azagera igihe n'itangazamakuru ryose ritakarizwa icyizere aba bantu abenshi si abanyamakuru b'umwuga umuturage ubu biramuvanga gutandukanya n'inkuru yakozwe n'igitangazamakuru cy'umwuga cyangwa ibintu umuntu yabyutse agakubita ku mbuga nkoranyambaga kuri izi mbuga nkoranyambaga si uko ngo hari ibi ubwabyo umuntu akwiye kuba amenya ngo ikindi
ukoze inkuru yo kurakurikirana inkuru y'umuntu wari urimo akurikirana umuntu urimo urarenganya ariko uragiye ugiye no ku rundi ruhande uriye amafaranga kubera yanzara umuntu ananiwe kwikontorora ubwo birasigara ariho byatesheye agaciro. Yes, bizagera igihe bisigara ariho byatesheye agaciro uburirwa icyizere ni kimwe n'abanyamategeko bunganira abantu. Ni nawe uzanga ikibazo nkamushaka niwe uzahera n'agasuzuguro badusuzugura bishakije bahere nabo bagusuzugure bafate nyine nk'uko wigize. Urakoze cyane, reka tushimire bwana Obedi Ndahayo ku mugoroba uduhaye, ku bitekerezo byiza utugejeho, ku busesenguzi bujyanye n'ibiri kubera mu Rwanda mu mwuga w'itangazamakuru. Turagushimiye kandi twizera yuko twongera kwitabaza uzagaruka. Ndagira rero ngo nguhe ijambo niba hari akantu wasorezaho interuro nk'ebyiri hanyuma dutandukane bwana Obedi. Murakoze cyane abezi, ndabashimiye namwe kuba mwemeye ngo tuganire, kandi nzitaba vuba kubera ko wa mugani wa muvandimwe nanjye mba mfite akayirayo k'itangazamakuru. Iyo mbona bikunda kunja cyane, nkunda kuba ku mbuga nkoranyambaga, iyo mbona abantu batesha agaciro itangazamakuru, ibintu batangaza, umuntu akubita ibintu hariya, wa muntu wize itangazamakuru cyangwa arikoraga ari ibintu abantu bashyira nko ku mbuga nkoranyambaga umuntu akajya kwihisha. Umunyamakuru n'abantu bazi ko umunyamakuru akajya kwihisha, ubu bari bumfate nk'uyu muntu. Kivuga ngo reka dusaba abantu, mu by'ukuri biroroshye, ni ibintu bifatika, abantu bashaka amakuru afatika ariyo batangaza. Ikindi nsabe leta y'u Rwanda, ndayisaba nk'umunyarwanda kandi ubyemerewe n'itegeko nshinga, bari abanyamakuru nibarekure cyane ko bari mu kazi kabo kandi baha uburenganzira, ahubwo ibahe n'ubufasha kugira ngo inkuru bari barimo bazirangize, bafashe abanyarwanda kugira ngo bamenye uko bakwiye kwirinda iki cyorezo n'uburyo bakwiye kwitwara, kuko mu nshingano z'itangazamakuru habamo no kwigisha abaturage. Yes, kwigisha abaturage ntibigirwe bivuna polisi gukoresha drone kandi abantu bashobora kumva umuntu kurenza mikro drone igiye kuvugiramo. Numva ari ngibyo, nashimira kandi bagira umurinda bashimiye umuhati mugenda bashimira uburyo kandi mukora kinyamwuga. Murakoze cyane rero. Reka ngushimire bwana Obedi rwose ku bitekerezo byiza uduhaye, ndetse tunasoreze kuri ubwo busabe bwawe, twizera yuko leta y'u Rwanda buyiguye mu gutwi kandi ko yumva ko nayo ubwayo yagombye kwihisha ishema igakora igikwiye, karenganura bariya abanyamakuru bazira akazi kabo. kandi iyo leta, ndashaka kuvuga leta ivuga yuko ngo igaragaza ko yateje imbere itangazamakuru, biriya bikaba ahubwo usanga byayitesha agaciro. Urakoze rero, ndagushimiye, mwifurije umugoroba mwiza aho iwanyu. Buriya naho utaha ku bindi bibazo tuzaba dufite byo gusesengura bwana Obedi. Umugoroba mwiza. Murakoze cyane beza. Abantu bamashane nusumbanya n'uturere uribagira wifashe numbeho nibutunzwe nta ruswa ukura mu baturage, nibuse kuwabuze hirya akabura no hino, nibune kuzamazuru kazuru umugara ntumbeho. Nimucyo twambarire kubimena, jyewe ubu nahisemo nzatwazanga n'imbere. Nushaka umurikire mu runana rw'imihigo, turishinge turahire yuko tuzahora dukunda ibyiza, ubutabera n'amahoro, urukundo n'ubupfura, ubukire bwange ibyo nabugaya ntumbeho.